bimwe mu bibazo aba bakobwa babyaye inda z'imburagihe bahura nabyo ngo byiganjemo guhabwa akato na bagenzi babo, kudafatwa nk'abari mu miryango bavukamo, ibituma bo n'abana babyaye babaho mu buzima bw'imihangayiko. Nasigaye mpangayika njyenyine, mba no mu ishuri, ababyeyi nyine ntabwo tubana neza, ntabwo twakuzuzanya, nyine birababaje mbese. Nawe nyine kwa kundi uba wicaye wenyine wabitekereza kumva birakubabaje bikamutera ihungabana rimwe na rimwe. Kwigunga, nyine araguhangayika cyane, nasigije amashuri, urutoto mu rugo, inshuti zikanyanga, umuntu waneye inda nakinajya amarira, tumbayeho mpangayitse cyane. Bicara mu bandi bakobwa bakavuga ibibazo byabo, ngasanga ntabwo bihuje n'ibyanjye bitewe n'ibibazo byanjye nyine. Mba numva nifuza ko leta yamfasha kubera ko bahari afite n'amaboko, wenda babakangurira kujya bafasha abana babo bakabitaho bakanabandikisha mu ndangamimerere, wenda abana bakagira adresi kuko ubundi baba barawubukiye gusa nk'izirengeza nta adresi bagira. Imwe mu miryango y'ababangavu batewe inda zitateganijwe yo ivuga ko ikibazo kitakagombye kuba icyabo gusa ngo kuko abana bafite ba se nabo bakagombye kubitaho. Ni ingaruka izi kugurira umwana imyenda ukagurira na nyina ukishyura na mituweli kandi afite se. Iyo imibanire itameze neza umwana yicira inzira. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Ishimwe Pacific akaba avuga ko nk'ubuyobozi bubitaho mu guhabwa imfashanyo zijyanye n'imikurire y'umwana n'ubufasha bw'ibanze kuri ba nyina, gusa agasaba imiryango bakomokamo kwita kuri aba bangavu bibuka ko ari abana babo batakagombye gutereranwa. Benshi cyangwa ahanini tubonamo icyuho cy'umuryango, ahubwo nkaba mboneyeho gusaba abaturage bose kubyumva ko ari inshingano. Niyo waba udafite umwana ariko umwana ni uw'umuryango mugari, umwana ni uw'igihugu, ntabwo ari umuntu ku giti cye, dushyire imbere kubarengera mu buryo bwose bushoboka. Imibare igaragaza ko mu karere ka Rubavu abangavu bagera kuri 160 aribo batewe inda zitateganijwe kuva 2022 kugeza magingo aya. Nari Twagirayezu Jean Bosco ku bwa Radio Salus FM mu karere ka Rubavu.